Muraho neza bakunzi ba Alliance Official, tubahaye ikaze aho muherereye hose, abadukunda, abantu badushigikira, Imana yo mu ijuru ijye ibahereza umugisha. Turasuhuza abantu bose bari mu mpande enye z'isi, abantu bagiye baduhamagara, abo twasenganye n'abo tuba tutitabye. Ni kubw'impamvu z'umwanya mutoya tuba dufite, umwanya mutoya cyane. Niyo mpamvu nyine hari abaduhamagara bakabona ntabwo twitabye. Nta rundi rwango, ntabwo ari ukwanga kubafata, ni ukuri kw'Imana mujye mutwihanganira, aba ari ikibazo cy'umwanya. Murabizi, umuntu ava muri ibi akajya no gushakisha imibereho kugira ngo arebe ko ibintu byagenda neza. Rero tubahaye ikaze. Ni amazina yanjye musanzwe munzi, nitwa Uwabijuru Alliance, nsengera muri ADEPR. Ibihenze ibyo Yesu aduhana umugisha. Tugiye kuganira amagambo y'Imana ari muri Yoweri, ariko tugiye kubanza twasenga kugira Imana ize kubana natwe. Mwami Imana yacu, Mana nziza, Mana igira neza, nyagora ku ngoma Imana, ndagushimye yuko wabanye natwe, waturinze tutari abo kurindwa. Ushimwe Kristo yuko waturindiye imiryango, ushimwe Kristo yuko watumye twongera kugeza amagingo aya ngaya tugihumeka umwuka w'abazima. Izina ryawe rishimwe. Amen. Ntabwo ari uko Kristo dukiranuka, oya Mwami Imana, turi abanyabyaha, turi inkozi z'ibibi, ku buryo Kristo tutaza kugera imbere yawe tuvuge iby'akanwa kawe, tuvuge iby'umwuka wawe wera. Ariko Mwami Imana, kubw'ubuntu n'urukundo uba watugiriye, nushimwe yuko watwemereye. Mwami Imana, tugiye kumvira ijambo ryawe. Nakwinginze Kristo kugira ubanze uhembure imitima yacu. Imitima yacu Kristo irananiwe, imitima yacu Mwami Imana irananiwe, ariko Kristo uri muri wowe ntacyo azakira. Niyo mpamvu twongeye kukwisunga. Ubwo Mwami Imana ngiye kuvuga ijambo ryawe, ndakwinginze Kristo kugira ubanze wanyeza. Ndi umunyabyaha Kristo, ndi inkozi y'ibibi, ariko ndakwinginze, ciye bugufi ya Mwami Imana munsi y'ibirenge byawe kugira ngo umbabarire, unyeze, untunganye, mutabura uko ubigenza. Rero nsengeye abantu bose bagiye kumvira ijambo, ndakwinginze Kristo kugira ngo ubahagarareho, ubakomeze. Kristo, iri jambo Kristo tugiye kumva, nyemerera Kristo rihembura imitima yabo. Mubyeyi uraryumva rihembura imitima ye, umupapa uraryumva Mwami Imana rimugire icyo ryamumarira mu buzima, urubyiruko ruraryumva ribahembura imitima. Kristo, nsenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Haleluya. Amen. Hari umuririmbyi uri kumfasha muri iyi minsi uvuga ngo ntabwo nkwiye kuzajya niganyira nibaza uko ejo nzaba merewe. Amen. Haleluya. Amen. Muri iyi minsi abantu turi kwiganyira. Ntabwo nkwiye kujya niganyira nibaza uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yuko ihoraho imenye ibyo byose uko bingana, ifite umutima w'urukundo kuko izinungisha ibinkwiriye umunezero n'umubabaro byose abinzanira mw'amahoro. Haleluya, haleluya. Amen. Uyu muririmbyi yuzuye umwuka wera aravuga ngo ntabwo nkwiye kuzajya niganyira ngo nibaze uko ejo nzaba merewe. Haleluya. Amen. Ngo ahubwo nzajya niringiriye Imana. Haleluya. Muri iyi Amen. minsi turi kwiganyira, sinzi ikiri gutuma abantu biheba, ntabwo nzi ikiri gutera ababyeyi kwiheba, ntabwo nzi ikintu kiri gutuma uva mu mwanya ukagera aho kwiheba. Ariko umuririmbyi yaravuze ngo ntabwo nkwiye kuzajya niganyira ngo nibaze uko ejo nzaba merewe. Amen. Haleluya. Irindi sengesho riravuga ngo dawe uduhereze ibidutunga uyu munsi. Imana ishimwe. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Wikwiganyira. Igishoro cya mbere ni ubuzima, igishoro cya mbere ni ukuba ugihumeka, igishoro cya mbere ni uko iyi Imana ikigutije ubuzima. Rero wikwiganyira wibaza uko ejo uzaba amerewe. Haleluya. Amen. Iyi Mana irabizi, ijya kukurema yari izi ikikuremeye, ndetse igira n'ikigutegurira. Haleluya. Amen. Ngo Imana ijya kundema nawe yabanje kubaza, yabikoze nk'uko ibishaka, nk'uko yari yaragambiriye. Amen. Haleluya! Iyi Mana ijya kukurema yari izi ikikuremeye, imenya n'ikintu igusigarije kuri iyi si. Haleluya! Izi itangira ryawe, ikamenya n'iherezo. Ariko nyamara, haleluya, haleluya! Amen. Abantu twe kwiganyira twibaza uko ejo tuzaba tumerewe. Iyi Mana ijya kukurema yari izi ikikuremeye, yari izi imigambi yawe. Haleluya! Niyo uzi uko itangira ryawe rimeze. Nubwo itangira ryawe ryaba ari ritoya, nubwo itangira ryawe byaba biri kwanga, amaherezo Imana izaca inzira, bizakunda mu izina rya Yesu. Haleluya! Amen. Uyu Yoweri yari umuhanuzi w'Imana. Haleluya! Ariko ibyaha byari byarababase, barangije baza guhura n'ikibazo, barasahurwa, inzige zijya imyaka yabo. Haleluya! Ubu bwoko burangije butakira Imana, iyi Mana nayo isa nk'ibihoreye. Haleluya! Nagira ngo nkubwire ngo hari igihe Imana isa nk'ihunikiriye, igasa nk'aho yisinzirije kugira irebe gukomera kwawe. Imana ishimwe! Ngo maze ngo Yoweri arababwira ngo musenge, munihe n'iminiho. Haleluya! Amen. Kuko ibyanyu inzige zabiriye. Haleluya! Inzige ni ikintu cyiza kigasahura ibyawe. Haleluya! Amen. Inzige ahantu yanyuze mu murima, nta kintu wahabona usibye kuba nkaho nyine wagira ntiwigeze guhinga. Haleluya! Nubwo imyaka yawe yarumbye, nubwo akazi kawe karumbye, nubwo igishoro cyawe ushora bikanga, Imana ishimwe! Ndagira ngo nkubwire ngo hari Imana igiye kuguteturura. Haleluya! Nubwo imyaka yacu byaba byaranze, ibintu byose byaragiye nabi, ibintu byacu byaranyuzwemo n'inzige, ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwaca mu gitondo impundu zikavuga. Haleluya, haleluya! Amen. Imana ni ishimwe! Amen. Hano ngaha kuri Yoweri igice cya mbere 13 haravuga ngo: "Mwabatambyi mwe, mwambare ibigunira murire, namwe abakora ku gicaniro muboroge." Haleluya! Amen. Iki gihe aba batambyi nabo byari byabarenze, bageze mu gihe bari kuniha, bakabona Imana ntabwo iri kubumva, bakabona hari Imana isa nk'iyabataye. Ngo ariko ngo baraniha, bambara ibigunira. Ndagira ngo nkubwire ngo nawe wambara ibigunira, wongere usenge Imana yiteguye kururuka ikabana nawe. Amen. Haleluya! Amen. Ndagira ngo mbabwire ngo dusenga Imana yumva, kandi dusenga Imana ikora. Ikora Haleluya! cyane. Amen. Iyi Mana twarayibonye. Irakora. Twayibonye mu bihe bigoye, Bivuge. twayibonye mu gihe twihebye, iyi Mana twayibonye inshuti zatwanze, Imana twayibonye imiryango yaducitseho, Imana twayibonye mu kazi byanga, iyi Amen. Mana twayibonye tutaraba kubyara, iyi Mana twarayibonye. Haleluya, haleluya! Amen. Nawe iyi Mana ufite uko wayibonye. Usubije amaso inyuma wasanga iyi Mana igira neza, dusubije amaso inyuma wasanga Imana ikura ku cyavu ikicazanya n'ibikomangoma. Dusubije amaso inyuma, ntabwo twari abo kubaho, twari abo gucibwaho iteka, ariko iraza iradufata, idusanganiza urukundo rwayo, iduhisha mu mababa yayo. Izina ryayo rishimwe! Dusubije amaso inyuma, wa mubyeyi we, ayiwe, ntabwo wari uwo gukora ubukwe ngo bikunde, nta nubwo wari uwo kubyara ngo bikunde, bitewe na za karande wavuyemo. Imana ishimwe! Usubije amaso inyuma, ni byinshi wanyuzemo. Haleluya, haleluya! Amen. Ni byinshi wanyuzemo bisa nk'ibigoye umugenzi, ariko ibyo byose wabinyuzemo. Imana ishimwe! Tugiye gusoma aya magambo yandi ari muri Yoweri ibice 2, turahera ku murongo wa 18. "Maze Uwiteka agirira igihugu cye ishaka, ababarira ubwoko bwe." Haleluya! Amen. Ngo ni uko Uwiteka asubiza ubwoko bwe ati: "Dore ngiye kuboherereza ingano na vino n'amavuta ya elayo bibahaze, kandi sinzongera kubakoza isoni muri abo banyamahanga." Haleluya, haleluya! Amen. Ngo maze Uwiteka agirira igihugu cy'ishaka. Haleluya! Ngo arongera aboherereza vino, aboherereza n'ingano. Haleluya, haleluya! Ndagira ngo nkubwire ngo igihe cyose umaze uri gusengera Imana, yongeye kugaruka. Haleluya! Amen. Igiye kukoherereza igisubizo cyawe, igiye kongera kuguhereza ibyo umaze iminsi usengera, igiye kongera kuguhereza. Haleluya! Ni ukuri kw'Imana, agahinda si uguhora urira, kandi ibibazo si uguhora ushavuye. Hari igihe kimwe Imana izagutera iteka, Amen. ibibazo byawe bikagira iherezo. Abantu nabo igihe bari gusenga, Imana yababwiye ko igiye kuboherereza vino, haleluya, nuko ariyo Amen. bari bababaye, irangije iboherereza n'ingano, haleluya. Imana igiye Amen. kuguhereza izindi mbaraga, ndetse iguhereza Niziduhe, imbaraga niziduhe. n'iz'ikindi gihe, kuko iguhaye iz'uyu munsi wagera imbere ukongera ukagwa, ariko Imana yo mu ijuru igiye kongera kuguhereza, haleluya. Amen. Ngo: "Dore ngiye kuboherereza ingano na vino n'amavuta ya elayo bibahaze, kandi sinzongera kubakoza isoni." Haleluya. Amen. Igihe bahereye, noneho Imana iraje kandi rirahiriye iti: "Sinzongera kugukoza isoni." Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo amarira warize arahagije, arahagije. Amarira uri kurira yageze ku Mana, ntabwo izongera kugukoza isoni. Haleluya. Ntabwo izongera gutuma abanyamahanga bakwishima hejuru, kuko igihe twahereye tujya gusenga bakatuvuga, igihe twagiriye gusenga bakabona aho twaheze mu gitenge kimwe, igihe twasengereye bakabona baturusha kubaho neza, ariko Imana irirahiriye, iravuga ngo: "Sinzongera kugukoza isoni," ndetse Amen. n'abo banyamahanga ntabwo bazongera kukwishima hejuru. Haleluya. Amen. Ngo kubakoza isoni muri abo banyamahanga, ahubwo ingabo z'ikasikazi nzazishira kure yanyu, nzirukane nzigeze mu gihugu kitera kandi kirimo ubusa, iz'imbere zigwe mu nyanja y'iburasirazuba, n'iz'inyuma zigwe mu nyanja y'iburengerazuba, kandi kunuka kwazo kuzazamuka, kandi umunuko wo kubora kwazo uzazamuka, kuko zakabije gukora ibikomeye. Haleluya. 21, 21 handitswe ngo: "Ntutinye wa si we, nezerwa kandi wishime, kuko Uwiteka akoze ibikomeye." Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ntutinye. Haleluya. Amen. Ngo ntutinye, wa mubyeyi we, wikongera gutinya. Imana ikukubwira ngo ntutinye, wa mupapa we ntutinye, wa musore we ntutinye. Yego. Imana iri kumwe nawe. Haleluya. Amen. Kadutaruke dusome 23: "Noneho munezerwe, bantu b'i Siyoni mwe, mwishimire Uwiteka Imana yanyu, kuko ibahaye imvura y'umuhindo ku rugendo rukwiriye, kandi bavubiye imvura y'umuhindo n'iy'itumba nk'uko ubwa mbere. Imbuga zizazendezwaho ingano, kandi imivure izuzura vino n'amavuta ya elayo isesekare. Nzabashumbusha imyaka inzige zariye, n'iyariye n'uburima n'ubuzukira na kagungu z'ingabo zanjye zikomeye nabateje, kandi muzajya muhage." Haleluya. Imana iratubwiye ngo 25 ngo: "Nzabashumbusha imyaka inzige zariye." Haleluya, haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana igiye kugushumbusha. Haleluya. Amen. Igihe wasengeye, Imana igiye kugushumbusha. Igihe wakoreye ibintu bikanga, haleluya, Imana igiye kugushumbusha. Igihe washoreye bikanga, bigafailinga, bigeze hagati ukabona bisa nk'ibyanze, ndagira ngo nkubwire ngo Imana igiye kugushumbusha. Haleluya. Igushumbushe. Ndagira ngo nkubwire ngo igihe wasengeye bagusebya, igihe wasengeye bagutuka, igihe wasengeye bakagusebya, Imana igiye kugushumbusha. Buri wese mu ruhande rwe afite ibintu yagiye arekura bikamunyura mu myanya y'intoki, ariko ndagira ngo nkubwire ngo Imana igiye kugushumbusha. Haleluya, haleluya. Imana igiye kugushumbusha, wa mukobwa we, Imana igiye kugushumbusha. Nubwo ibya mbere byanze, ariko ibya kabiri byo bigiye kuza, kuko ari Imana ibiremye, ntabwo bizafailinga, ahubwo Imana igiye kugushumbusha. Haleluya, haleluya. Amen. Igihe bahereye ugapanga ubukwe bikanga, ndagira ngo nkubwire ngo ibyo Imana igiye kukuzanira ni ibintu bifite imbaraga, ni ibintu bifite ireme, kandi igiye kugushumbusha. Ntabwo izazana nk'ibya mbere, ntabwo izazana nka bya bindi inzige zariye, ahubwo igiye kuzana ibimeze neza, ibintu biri gushisha, biri ku murongo, bimeze neza. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo nubwo ibya mbere byanze, haleluya, haleluya, ni ukuri kose Imana igiye kugushumbusha mu izina rya Yesu. Tugiye gusengana, tugiye gusengana. Nubwo ibya mbere byanze, ariko ibya kabiri bigiye kuza. Haleluya. Kandi Imana irakubwiye ngo igiye kugushumbusha. Gira kwizera. Kwizera, gira kwizera. Abantu muri iki gihe batakaje kwizera. Haleluya! Abantu b'iki gihe batakaje kwizera. Iyi Mana bayigize inyantege nke, kandi iyi Mana ifite imbaraga, ishoboye byose, nta kiyinanira, kuko nibwo bumana bwayo. Iyi Mana yiteguye kugushumbusha. Haleluya! Nubwo waba umaze igihe kirekire urwaye, nagira ngo nkubwire ngo iyi Mana yavuze yuko itazongera kugukoza isoni. Haleluya! Bishatse kuvuga ngo nimba ari ikubwiye ngo ndagukijije, wowe izere ko ukize. Niba ari Imana ikubwiye ngo nguhaye permis, menya ngo ni Imana iyiguhaye, kandi yari irahiriye yuko itazivuguruza, yuko ijambo yavuganye nawe izaririnda kugeza risohoye. Ongera ugire kwizera, wongere ukurure ubwiza bw'Imana, kuko iyi Mana ni inyembaraga, yitwa Rubasha. Haleluya! Nta kiyinanira. Upfa kuba waravuganye nayo, upfa kuba warayiringiye. Wowe ongera uyigarure icyizere. Haleluya! Nubwo ibya mbere byanze, ibya mbere bikaba byarariwe n'inzige, ariko ibya kabiri hari ibyo Imana igiye kugusumbushamo. Haleluya, haleluya! Tugiye gusengana. Mwami Imana yacu, Mana nziza, Mana ishoboye byose, turagushimye kubw'ubuntu bwawe, ushimwe kubw'urukundo rwawe udukunda, ushimwe Kirisito yuko watwongereye, yuko wadushize mu mubare w'abantu bakwiye kugeza uyu munsi bagihumeka. Mwami Imana, iryo ni ishimwe itwemeza yuko n'ibiri imbere uzabikora. Ntuhabwe icyubahiro, Uwera wa Isiraheli, ushimwe, ushirwe hejuru. Mwami Imana nyaguhora ku ngoma, Imana, ndakwinginze Kirisito kugira ngo wongere, Mwami Imana, abana bawe, wongere ubahereze imbaraga. Mwami Imana, ibya mbere byaranze, ibya mbere byariwe n'inzige na za kagungu. Ayiwe, inzige, Mwami Imana, zihanyuze ntizagira icyo zidusigira. Ariko uyu munsi ndakwinginze kugira ngo wongere, Kirisito, uduhereze umugisha. Mwami Imana, uturinde gukorwa n'isoni, nk'uko ijambo ryawe ritubwiye ngo ntabwo uzongera kudukoza isoni ukundi, kandi irindi rikatubwira ngo ugiye kudushumbusha. Shumbusha ababyeyi, shumbusha abapapa, shumbusha, Kirisito, abasore n'inkumi, ushumbusha abana, nubwo mu mashuri byakwanga. Ariko ushimwe yuko utazongera kudukoza isoni ukundi. Ushimwe kuri hagati yo mu ruhande rwacu, kandi baravuze ngo ndi hagati mu ruhande rwanyu, ngo mubisha yavahe naho. Mwami, niyo mpamvu tukwinginze kugira ngo uze hagati muri twebwe. Abarwayi ubarengere, abarwariye mu rugo, abarwariye mu bitaro, nubarengere Kirisito. Wongere, Kirisito, ubahereze ihumure. Mwami Imana, wongere utange ihumure mu miryango yabo, wongere utange ihumure. Mwami Imana, hari abantu bahuye n'inyatsi, nyemerera Kirisito wongere nabo bashumbushe mu izina rya Yesu Kirisito. Ubarwanirire, ubarwanirire, ingabo nini n'intoya bigiye bihagurukire. Mwami Imana, ingabo zawe zihagurukire kunesha iz'abanzi. Ushimwe Kirisito, ushimwe ko uturemeye amashimwe, mu izina rya Yesu Kirisito.